Fite inzu hano ndashaka kuguma hano umugore wanje ni umunyarwanda kazi. Uyu ni Gisard Jean-Luc umaze imyaka 3 mu Rwanda ahara tuganiza mu Kinyarwanda ati niteguye gukorera u Rwanda. Vuye iburayi ndakora hano mu Rwanda. Ndishimye na abayobozi bo mu Rwanda bampaye bwene gihugu. Ndishimye cyane ndashaka kubano gufasha igihugu igihugu gikomeza gukura. Gisard Jean-Luc na bagenzi be batandatu nibo bahawe ubwenegihugu bw'Ubunyarwanda kuri uyu wa kabiri. Byari ibyishimo bidasanzwe ku miryango n'inshuti yari iherekeje aba baturage. Uyu we ni Nahimana Nadia wari umaze imyaka 4 mu Rwanda, nawe arashimangira ko agiye kugera ikirenge mu cy'abandi bagafatanya kubaka igihugu. Teze gukora mbese nzagendera mu kirenge cy'abandi, nzabungabunga igihugu nk'uko nyine babidusaba. Ndumva mbese nzababera nava nk'umwana mwiza. Kimwe n'ibindi bihugu guhabwa ubwenegihugu bw'u Rwanda nabyo bifite inzira binyuramo zigomba kubahirizwa zigasuzumwa neza, ibindi bigakurikiza amategeko kugeza nyirugusaba ubwenegihugu abuhawe. Ibisabwa kugira ngo umuntu abone ubwenegihugu abwiye ko dushingira ku bintu bine. Hari ubushyingiranwe, hari kuba waravukiye mu Rwanda, hari kuba wagirwa umunyarwanda cyangwa kuba ufite inkomoko mu Rwanda. Nk'abariya mwabonye barindwi rero bose babonye ubwenegihugu kubera kuba barashyingiranywe n'Abanyarwanda. Ibisabwa rero ni uko aba afite urwandiko rw'inzira rw'igihugu cye rurimo viza y'u Rwanda, akaba afite n'indangamuntu y'ubunyamahanga aba yarahawe n'ikigo cy'abinjira n'abasohoka. Ubundi agomba kuba afite icyemezo cy'ubushyingirano cy'umwimerere, agomba kugaragaza icyemezo cy'amavuko, akandika urwandiko yandikira umuyobozi mukuru ushinzwe abinjira n'abasohoka mu gihugu, nyuma agashyiraho n'amafoto, agashyiraho n'umwirondoro we urambuye, nyuma ubusabwe bwe bukasuzumwa, noneho ibindi bigakurikizwa kugeza aho abuherewe. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge burasaba abaturage bashya baka karere gufatanya n'abandi baturage muri gahunda zitandukanye za leta zirimo gahunda y'umwe n'ubwiyunge. Icyo tubasaba mu by'ukuri, twe icya mbere ni igikorwa twishimira, kuko ku baturage twari dusanzwe dufite nk'akarere ka Nyarugenge kuhita twongeraho abaturage barindwi kandi bageze mu gihe cyo gukora, ubona ko baje gufatikanya natwe mu kuzamura akarere, turabyishimira cyane. Cyane icyo tubashakaho ni nk'abandi banyarwanda bose, icya mbere ni ukugira ngo bumve ko kubungabunga cyangwa se gushimangira gahunda y'ubumwe n'ubwiyunge n'abibareba, kuko niwo musingi twemeye kubakiraho nk'igihugu cy'u Rwanda, aho buri munyarwanda wese yibonamo uwundi. Bakadufasha rero muri urwo rugendo turimo. Kuva mu 2009 ikigo cy'abinjira n'abasohoka mu Rwanda cyatangira gutanga ubwenegihugu, abamaze kubuhabwa ni 515, kugeza ubu ntawabuhawe urabwakwa, dore ko amategeko avuga ko ugaragayeho imyitwarire idahwitse abwamburwa. Ingabire Yvonne, Royal TV. Igihugu cyiza barashobora kuja hano kugenda kureba imisozi hose n'igihugu cyiza.